twebwe niba dukore serivisi neza bareke kuzana ibintu by'amanyanga yashaka kwibona nkaho twigaragambije ariko n'ibintu bigaragarira amaso nta yibona ndaguma hano n'ese nagendana narishyuye kandi nkagenda nta moto njyanye ndi mu bantu bavirishe bwa mbere akora abantu bafashe moto mbere yanjye n'ubu ngiye ntarayifata kandi hari abantu ngiye natanze kwishyura barimo baratuzengereza kabisa wowe waruturutse hehe aho indorotse rwamagana ntago wabura gutekereza ko ari ubwesikoro abasaga 80 baturutse mu bice bitandukanye by'igihugu nibo babyukiye kuri uyu muhindu ucuruza moto uzwi nka Samiri Hussein impamvu zabyo ngo nuko arashize igihe kingana n'ukwezi kuri bamwe icyumweru cyangwa se iminsi 3 moto bayishyuye batari bazihabwa ibyo bafata nk'ubwesikoro cyangwa se akarengane ndenga kamere bagaheraho batabaza ntago wabura gutekereza ko ari ubwesikoro kuko niyo ugeze nko mu rugo wagira ubuganirizo ukavuga ati ngiye nasize ibyangombwa ariko nta moto nzanya rakubwira ati sugiye ntayiguhe wabigenza uti ukumva koko ni ikibazo ubwo rero batuvuganiye kajya guha gahunda kayubahiriza byaba byiza kurushaho impungenge zose ziba zihari ko ashobora no kukwambura nategereje nyine ngubu barambwira ngo nimbe ndetse ngo harabishyuye imbere yanjye n'ubu ndategereje narebye rero gusubira kurusuma gufata indi tike nkazongera nkagaruka ejo sanga ni ikibazo nta yibona ndaguma hano n'ese nagendana narishyuye kandi nkagenda nta moto njyanye ubwoko bwa moto yari waguze ni ubuhe ni 75 TVS ukubwira ko ujye kwishyura moto kagaruka ukazano bakayiguha urahagera rero ngo bari gukurikiza nimero bakakwandika ku rutondera nk'ubu ngiye naje n'igiye umuntu wa mbere wafashe kari agapapuro ko kwishyura amafaranga ndi mu bantu bavirishe bwa mbere akora abantu bafashe moto mbere yanjye n'ubu ngiye ntarayifata kandi hari abantu ngiye natanze kwishyura kintu twasaba bajye bakora urutonde byibuze avuga ati niba wishyuye uyu munsi baraguharandeve kwa gatanu menye ngo ni kwa gatanu uzagaruka kwa gatanu bari bwo bagwa moto kwa gatanu uraza umunsi wawe ugapfa ubusa nta kintu baguhaye byibuze umenye ngo ni kwa gatanu kugira ngo ugategereze ukazagaruka kwa gatanu byaba ari isaha ariko ndaza nkirirwa hano kandi hari ibindi mba nagakoze ariko birapfa iyo nje nkirirwa hano simbone n'icyo naje kureba umunsi wanjye bupfuye ubusa yashobora kwibona nkaho twigaragambije ariko n'ibintu bigaragarira amaso ndetse no umuntu angana gutya kwereka fagitire y'uko yishyuye kandi wariwe wamubwiye ko niyishyura azagaruka ukamuhereza ikintu yishyuriye akaba atari kukibona kandi yishyuye urumva atari ikibazo hano hari gukora amafaranga gusa n'umuntu uri kuza agacyura moto atari no ku rutonde nishyuye moto kuri 20 z'ukwezi kwa 10 maze kuyishyura bari barampaye fagitire proforma ya 1,380,000 ndishyura maze kwishyura nje gutora moto nsanga zashize bampa gahunda yuko nzaza kuwa mbere nje kuwa mbere warambwira ati uzagaruka ejo kuwa kabiri moto uzayihabwa noneho nge nkagira ikibazo cyuko ikibazo nageze nuko umuntu wamagaye ejo kuwa kabiri wishyuraga mu gitondo yacyuraga moto noneho wowe wishyuye hashize igihe amafaranga yawe arimo ugasanga nta moto ucyuye none na nubu nge ntago nari nabona moto icyifuzo cyayo ni iki twebwe niba dukore serivisi neza bareke kuzana ibintu by'amanyanga kuba umuntu yishyuye mu gitondo agahita acyura moto wowe amafaranga yawe amaze ibyumweru bitatu bingaho ukwezi utarabona moto ni ikibazo noneho naraje bahita bambwira ngo moto noneho ngo zaruriye ngo ninongereho amafaranga bahita bampa gitansi njya kwishyuriraho amafaranga 20,000 kandi moto ngewe bari barampaye igiciro cya 1,360,000 nge nicyo kibazo mfite amafaranga yanjye koba bari bayakoreshaga n'ubundi ari mu nyungu zabo ntibamfashe ngewe ngo bampe moto mba narishyuye kuri 1,380,000 noneho nagera hano bagahita banyuririzaho ibiciro bakambwira ngo ngomba kongeraho amafaranga kugira ngo mbone moto narishyuye na n'ubu sindabona moto urumva ikibazo hano bivuze ngo ibyo mugenzi bavuze ngo ibyo barimo kubakorera ni ubwesikoro ntawo ibyo avuga nuko harimo amanyanga rwose harimo amanyanga impamvu nkubwira ngo harimo amanyanga impamvu mbikubwira umuntu wishyuye ejo mu gitondo yacyuye moto nge moto hashize ibyumweru bitatu narishyuye sindabona moto bose urumva nta manyanga nkanjye ngewe unaturutse ihuye ejo ndaza nje kugura moto ya sase nkana kirigisi sase nkana narishyuye none maze kwishyura barimo barambwira ngo moto nishyuye ngo ntayihari ngo ninongereho 20,000 ngo bame ngifite ngo viteze ngeshanu kandi nari bari bampaye kode yenye kose urumva nkanjye ubundi ngiye naraye ncumbitse ngiye kongera nanone ntari nta moto njyanye n'amafaranga nayashyize kuri kote urumva ni ikibazo bivuze ngo ni ubwesikoro nk'ibyo abaturage bavuga
ntago biri kutunyura rwose bo moto ziri kuboneka ariko nkanje urumva ndataha nta moto mfite kuko nishyuye moto ya sasenkani ifite vitesse nye bambwira ko ihari ariko kugeza ubu barimo barambwira ngo ninongere 20 ngo njyane ifite vitesse ngeshano kandi ntawe mfite aha haje kugoboka polisi isaba abaturage kujya ku murongo ndetse bakanagaragaza ibyangombwa ko bishyuza moto ku ruhande rwabo basaba uyu muhinde kwa kagombye kumva abo baturage icyo bita karengane akaba yabiha umurongo nyuma yuko polisi isabye uyu muhinde gukemura ikibazo cy'abo baturage batangiye gufata ibyangombwa byabo ndetse n'amanimero nyuma yuko polisi ishyize abantu baturage ku murongo bashima igikorwa gikozwe ngo kubera yuko bahosheje igisa n'imyigaragambyo byakire neza kuko hari akavuyo k'abantu batuma tutajya ku murongo nkuko twagiye twishyura ngo dukurikirane ariko urabona ko ibintu bise byoroha uwishyuye nyuma arayibona nyuma y'uwayishyuye mbere bintu bimeze neza na kibazo ngo bagiye kudufasha ubutumwa kuri polisi no kwishimira kuko ubundi polisi bireye yo kudufasha twebwe nk'abaturage b'igihugu bakoze akazi kabo nkuko bagashinzwe kandi turabibashimiye bakomerezeho polisi uko gikemuye neza kubera ko umurongo badusabaga gutonda no gufata nimero wasangaga hari abaje ejo n'ibyangombwa biri hariya nuje aka kanya nawe akaba ashaka guhita atanga borodero ye akagutanga gufata nomero ariko polisi ibyidufashije turabyishimiye kandi tubyakire neza murakoze ushinzwe kwakira amabordero kuri uyu muhinde ku ruhande rwe ashimangira ko habaye ikibazo cyo gukererwa kuzana moto nyamara abaturage bakagenda bakira amafaranga yabo aricyo cyatumye basaga 80 bageze uyu munsi wa none batari bagahabwa moto bishyuye nitwa Teofili Uwiringiyimana nkaba nkorera hano kwa Samir Hussein nkaba by'umwihariko ari ngiye ushinzwe gukora fagitire ibyo bakubwira ngo bishyuye kera urabona izindi bordero mfite ushatse wareba amatariki buri bordero ibifite itariki yishyuriyeho mu minsi ishize nta moto twari dufite muri uko kubura moto kuko zadushiranye mu gihe ziri mu nzira abantu tubabwira ko bagomba kuza icyumweru gitaha kuko zageze muri majerwa kwa gatandatu no kwa gatanu kwa gatandatu zivamo tumaze kuvamo urabona abakozi bacu batangira kuzifunga bamaze kuzifunga abantu twagendaga tubaha ko bagomba kuza mu cyumweru gitaha twari twavuze ko tugomba gutangira uyu ku itariki ya mbere niho baje none kubera umubare w'abantu benshi bagenda bishyura kuko bamwe araba bafite nimero baradufashe nimero kera bakagenda bishyura biba ngombwa ko baba benshi naho nta kindi kibazo cyo kuvuga ngo ni ubwesikoro kuko dufite moto zirahari zihagije hari icyizere cy'uko aba bose baraza kurara bahawe moto bishyuye oya byo ntaba nkubeshye kuko abantu uko bangana hano tumaze gufata umubare turakorera abantu 20 twari tumaze gukorera abandi 10 ubundi ntabwo nshobora kurenza abantu 30 urabona kireka turayemo abakeneye moto bose hamwe ni bangahe nkurikije n'ama historique iwacu hari n'abataraza hari n'abantu bagiye nk'ubu none dufite nk'abantu 80 abantu bamaze kwishyura ariko bose twizera ko bose bazabona moto zabo abamaze kwishyura bose hamwe ni bangahe ngo abo tuzi ko bamaze kwishyura bose dufite ni 80 hari abo tugenda tubaha mu ejo bundi ariko bose bakazazibona ni iki musaba none abakiriya banyu cyangwa se abangabo bakoze ise n'imyigaragambyo kandi ibyo bavurana ugasanga ari n'ukuri oya ukuri ko singuhamye 100% kuko iyo bavuze bati ukwezi kwari gushize urumva ko ari amakabya nkuru urabona ko ufite urabona ko ufite amabordero yo ku itariki ya mbere naho ubundi kuvuga ngo ibintu ngo harimo ibintu by'ubwesikuro ntabwo byo mbyemera ikindi cya kabiri cyo ni uko abantu umuntu umwe muri abo 80 nkubwiye hari uza kugura moto yitwaje abandi babiri mu byo bita kuyitaha icyo gihe ugasanga umubare uragenda uba mwinshi ukurikije n'abantu bacu abaturage bongeye gushimira polisi yahosheje igisa n'imyigaragambyo y'aba baguzi bavugaga ko uyu muhinde icyo bakora ari ukubesikoroka ndetse banizezwa ko mu gihe kitarenze iminsi 3 basaga 80 bazaba bamaze guhabwa moto bishyuye
BTN TV mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.